Nimureke kudutobera amazi, do kano barayishe, ntaho dufite tuvoma. Cyakora nitumara gutora ngo bazajya. Biriya si byabaye. Mugende mwe kudutora. Wa kagabo, wakubwira urimo urajyayo. Mbese ujye ko mumbwira murimo murajya? Aranguriye. Ese ubundi wowe ko utugonze urimo urajya? Nuko nyine ngiye mu nama y'amatora. Iki gihugu ni kinini. Umuntu tugiye kwamamaza ni umwe. Umuntu dushaka kugira ngo yongere yiyamaze ni umusaza, muramuzi. Nzamutora, nzamutora Paul Kagame, nzamutora, nzamutora Paul Kagame. Nari maze igihe nkugurira. Oh, none nawe ndabyumva ugiye kungurira, wabimbwiye. Urangurira akangahe? None se ndarenza ka 50? Ampaye nka data, ka 50. Ntacyo ari kurangoye papa. Papa. Uwo musaza ko aguye mu mazi Ay. arimo kuvoma. Usinze tutarajya no kunywa. Nasinze. Ubwo se nitunywa biracurika? Yego ko Mana yawe. None se nanjye sindi uko. Muramenye Mbese ko usinde amazi amazi turimo kwivomera, ntabwo muri ako kamari yabaye. Ampaye nka data. Uyu nguyu si dobari nese papa aragwa nunamye ngo urebe ngo urimo uravoma wowe. Nyine nimureke kudutobera amazi, do kano barayishe, ntaho dufite tuvoma. Cyakora nitumara gutora ngo bazajya. Biriya si byabaye. Mugende mwe kudutobera Niriya amazi. ndeba hariya. Ni iriya iri Biriya si hariya. byabaye ryari? Abantu bica ibikorwa remezo wabatekereza iki? Hashize iminsi ipfuye, ariko none muzehe wawe mukuraho yo kutwicira Niyo amazi. muzehe ko mbona ataranasinda. Muzehe, subira hariya mbanze nivome. Mpaye nka data. Uretse ko muri uvoma jugujugu Nawe habaye. witakura. Ndashaka kujya kumesa. Ntabwo uzi ko nimugoroba ari inama yo kwitegura amatora? Eh, papa, wari ubizi? Ibiki? Iby'amatora numva bavuga. Katujyane n'uyu muntu. Muzamuka tugende Atwereke. mu nama tujye kwitegura amatora. Tugira imbere hose ahantu amatora ari bubere nyine tugukurikire. Kuko ntabwo twe tuzi. Noneho. Niko wa musore, uyu ni papa wawe? Uyu ni papa rwose. None se umuntu w'umusore ugendana na so mukabyukira mu kabari mutamenya aho abandi Nyine wumva ukuntu ibintu bigenze. Ubu ntabwo ari wowe wakagiye gutora. Nyine buretse mbanze nkubwire. Njyewe papa. Hora ku isonga Paul Kagame, hora ku isonga, komeza utuyobore Abanyarwanda twese tura. Wa kagabo, wakubwira urimo urajyayo. Mbese ujye ko mumbwira murimo murajya? Aranguriye. Ese ubundi wowe ko utugonze urimo urajya? Nuko nyine ngiye mu nama y'amatora, nako ngiye mu matora. Ehe. Mumvunye akaboko. Wowe urimo urajya hehe se? Mbese simbabaye? Wowe uri kujya he kumvunnye ikiganza? Ubwo se mwe muri kujya, njye ndi kujya mu matora. Njye se siho ngiye. Wowe uri kujya he? Mu matora. Aka ni akumiro. Nzi ko twebwe twari tugiye mu nama, ngo wowe uri kujya mu matora. Eh, ni mu nama y'amatora. Eh, mu nama y'amatora. Eh. Gusa None se wowe ubu ndagiye uzatora? navunitse. Ehe, nzatora Paul Kagame. Wowe? Umusaza, umusaza Paul Ndi Kagame. kumva duhuje twese pe, turahuje. Ahubwo twakomeza Ahubwo tuba dukomezanye mu rugendo. Iki gihugu ni kinini. Umuntu tugiye kwamamaza ni umwe. Hari umuntu wigeze kwiyamamaza ejo bundi, ariko we ntabwo tuzamutora, twabonye afite defi imwe, ahubwo arashaka kudusenya. Umuntu dushaka kugira ngo yongere yiyamaze ni umusaza, muramuzi. Rero amatora akazaba muri iki cyumweru kigiye kuza, ubwo mwese tuzahahurira. Ibyo uvuga nibyo. Mwitonde, mfite ikibazo. Reka turabona gitifu anahageze. Giti. Mwiriwe neza. Muraho neza? Yego muyobozi. Umeze ute muyobozi? Sha, ndakomeye giti. Wari umeze ute se? Ndaho, ndaho amahoro. Sha, abaturage bamabije, ndi kubona muri ino minsi muraza kunkuraho. Byagenze bite se? Nurute priya. Nje mu nama kubera twe twabatumijeho. Uzi ibintu bambwiye? Ariko aribyo numvishe bari bitotomba ngo ntacyo mbamariye we. Ntacyo utumariye. Naho natabavuga ningumiririze amashyamba bayakore ibiki byose. Umudugudu w'inzu bacyuho ntacyo utumariye. Reka None mbabwire. se perezida, twari tuje kuganiraho mu Mba nama. muyobozi. Bashyira hano amashyamba, ntabwo ari njye wagiye utunda ibiti nabazana mu Muyobozi. gaterego. Muceceke mbabwire. Mwa baturage mwe rero, buriya ntimukagabe umuyobozi. Umuyobozi murabizi ko mu mezi 3 ashize. Nta muntu wari ufite amashanyarazi. Mudugudu ahiritse n'umusaza karabaye. Nta Uyu kibazo, musaza nta niwe kibazo. wamvugaga nabi. Nta muntu wari ufite amazi, twari ukujya kuvoma hehe iyo kure. Ntabwo mubizi? Turabizi. None ubu ngubu rwose. amazi arabegereye. Nigeze kumva n'abantu bavuga ngo hari amazi bishe, ariko icyo kibazo nacyo njye n'umuyobozi wanyu twari tumaze iminsi tukirimo. Iriya robine iri hafi gukora. Oya, turababaje, turi kuvoma amazi atemba hasi. Si babaye amashanyarazi? Barayaduhaye. Noneho muri iyi minsi abantu harya ngo wowe ntabwo ufite radiyo? Nta radiyo ngira, nta na televiziyo, yewe nta na telefone ngira. Nanjye ayo makuru nayakuye ku mugezi aho ngaho navomaga, nyabwira n'abandi tuza dutyo. Buriya umuperezida dufite buriya ni umuntu ukaze cyane. Mutuvuganire twavoma. Buriya ni uko wenda tugiye kujya mu bintu by'amatora, ariko n'ibyo bintu byari biri muri gahunda, ariko buri muntu wese nibigenda neza hari igihe kigiye kugera buri muturage wese aba afite telefone, aba afite radiyo mu nzu, ku buryo nta kibazo azagira. Giti, mfite ikibazo. Yego. Mfite ikibazo rwose. N'ubundi ibintu byaturutse ku karere, we ntabwo wari wabimenya, ubwo ntabwo babigushyikije. Baduhaye televiziyo, baduha amatelefoni, baduhaye amatelefoni 30 ahwanye n'abaturage dufite hariya, n'amateleviziyo ahwanye n'abaturage dufite Wa hano. musaza inda zirimo kumurya. Mwumvishe ibintu avuze, ubu ntimwamuha amashyira, mumuha amashyira. Nabyumviseho. Bazaniwe telefone 30 N'amateleviziyo. Buri muturage wese yemerewe telefone. Ubwo ntimwashima umuyobozi wacu? Dusoza inama, amasaha murabona bwije, sibyo? Ijambo rya nyuma ngiye kubabwira ni uko buri muntu wese hariya ku biro by'umurenge hari udufuka tw'umuceri, hari udufuka tw'ibigori, hari n'udufuka tw'akawunga, hari n'udufuka tw'ibishyimbo. Aha. Buri muntu yemerewe agafuka ak'ibishyimbo, ak'ibigori, ak'akawunga n'umuceri. Njye rero mbaye ngiye, musigare amahoro. Urakoze muyobozi. Ibyo bababwiye nibyo. Rero ubu tugiye mu macumbi yacu, ubwo tuzategereza mu cyumweru kizaza, nibwo tuzajya no mu matora tugatora uwo musaza. Nta wundi, ni Kagame. Ikibazo mfite. Paul Kagame. Ikibazo mfite. Ko mutatubwiye itariki yo gutora, ntimutubwire n'umunsi, ubu nka muzehe azamenya iki? Sinavuze ko nta radiyo ngira, nta Ni 12 z'ukwa 7 ariko. 12 z'ukwa 7. Ariko tuzahe tujye kwitegura. Nzamutora, nzamutora Paul Kagame, nzamutora, nzamutora Paul Kagame. Ikindi mbashimira ni icyizere muhora mungirira cyangwa.